haleluya. Ubwoko bw'Imana dukomereye amashi. Mukomere n'abakora koriste bacu amashi menshi cyane badufashije. Imana ishimwe cyane. Uwiteka Imana igira neza. Imbabazi z'Imana ziri kuri twe. Ubuntu bwayo buri kuri twe. Kandi yakoze ibikomeye. Mukomereye amashi. Haleluya. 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 Ese nta muntu Imana yagire neza atera haleluya. Ese ntabwo wakongera gutera indi haleluya. Imana ishimwe cyane. Tugiye gukora cya gikorwa cyo kwizera cy'ubuhanuzi. Haleluya. Gikorwa cy'ubuhanuzi ese murakibuka? Nababwiye cyo kuva mu miryango ya kera tukinjira mu mishya. Haleluya. Ngani muhagurukana imbaraga zose, kwizera kwinshi. Haleluya. Muhagurukana imbaraga nyinshi, kwizera kwinshi. Geranya imbaraga zawe zose. Haleluya. Zegeranye zose. Zegeranye zose. Haleluya. Mu kwizera kwinshi ugiye gutera intambwe. Ubwo ngo ndambutse mu izina rya Yesu. Haleluya. Twongere dusubiremo ati ndambutse mu izina rya Yesu. Ongera utere indi uvuge ngo ninjiye mu muryango mushya mu izina rya Yesu. Ongera utere indi uvuge ngo ninjiye mu mateka mashya mu izina rya Yesu. Ongera utere indi uvuge ngo ninjiye mu buzima bushya mu izina rya Yesu. Ongera utere indi uvuge ngo ntandukanye n'ibya kera mu izina rya Yesu. Ongera utere indi uvuge ngo mvuye muri karande mu izina rya Yesu. Ongera utere indi uvuge ngo ninjiye mu masezerano mu izina rya Yesu. Ongera utere indi uvuge ngo ninjiye mu buzima bushya mu izina rya Yesu. Ongera utere indi uvuge ngo ndahiriwe. Ongera utere indi uvuge ngo duhe umugisha. Ongera utere indi uvuge ngo ndakiriye. Komereye amashi. Haleluya. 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 Tugiye gukora ikindi gikorwa. Ndababwiye ngo mwegeranye imbaraga. Haleluya. Tugiye kuzenguruka Yeriko. Haleluya. Tugiye kuzenguruka Yeriko. Haleluya. Ese hariho tugiye kujyana. Haguruka uzenguruka umugisha. Mu izina rya Yesu tuzenguruke bwa mbere. Haleluya. Haleluya. Twongere tuzenguruke bwa kabiri. Haleluya. Imana ishimwe. Twongere tuzenguruke bwa gatatu. Haleluya. Twongere tuzenguruke bwa kane. Haleluya. Twongere tuzenguruke bwa gatanu. Haleluya. Twongere kuzenguruke bwa gatandatu. Haleluya. Zenguruka bwa karindwi. Haleluya. Tera intambwe ninjiye mu mugisha. Ninjiye mu mugisha. Ninjiye Yeriko. Ninjiye mu butsinzi. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Mukomereye amashi. Mukomereye amashi. Data wa twese uri mu ijuru. Mana ihoraho nyagora kuko turagushima mwami Yesu. Ukoze ibishya muri twebwe. Ukoze ibikomeye ku buzima bwacu. Uremye mwami Imana ibishya. Tuguhaye icyubahiro. Mwami tugushimiye umuryango ufunguye umwanzi atazigera yongera gufunga. Natwe tuwinjiranyemo kwizera n'imbaraga. Amashimwe ntazigera ava ku kanwa kacu. Turagushima Yesu. Tugushimye ko muri uyu mwaka ugiye kuza tuzakubona umunsi ku wundi. Icyubahiro ni icyawe. Turagushima ko wabanye natwe kandi wavuze ibishya. Wakoze n'ibishya ku buzima bwacu. Icyubahiro ni icyawe ubu n'iteka ryose. Mu izina rya Yesu Kristo. Amen. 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 Dukomereye amashi. Haleluya. Murakoze cyane. Twabanye nitwa Kathy. Imana ibahe umugisha.
muri teraniro ryiza, muri ubwoko bwiza bw'Imana. Mwikomere mu mashyi. Haleluya. Bwana asifiwe. Mumpere Imana icyubahiro. Imana ishimwe. Yesu nashimwe. Ndabahobeye bwira mugeze mu mubwira ngo aragusuruje umubazo w'Imana. Haleluya. Bwana asifiwe. Uko biri kose tuzajya mu ijuru. Bimanuke bipande biteremuke tuzajya mu ijuru. Satani yahenagahenura tuzajya mu ijuru. Kandi inzira turayizi ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Myaka 20 tuzarijyamo. Twamenye umwami w'abami. Shiraho kakarimbo ngo igitambo cyarabonetse. Haleluya. Imana ishimwe. Itugejeje muri uyu musozo w'uyu mwaka. Yesu nashimwe. Dushimiye Imana muri uyu mugoroba. Barambwe ngo mbasuhuze. Nukuri ndabasuhuje. Dushimiye Imana muri uyu mugoroba. Yesu ashimwe. Itumye dusoza uyu mwaka muri ubu buryo. Turayishimiye. Twazamutse imisozi, tuzamuka imisozi, tumanuka amataba, ariko turawushoje. Umpere Imana icyubahiro. Ibyisha abandi byari iruhande rwawe, ariko wowe ntabwo byakwisha. Mpepeye Bwana. Ibyo bigeragezo byagiye bitwara abandi, wagiye wisangamo ugasanga biragukurubanya, ugasanga biragusumiye, byasumiye benshi ntibagaruka, ariko Imana yarakurinze. Girira utya. Bwana asifiwe. Imana yacu niyo kubahwa, Imana yacu niyo kwizerwa. Tuzayiririmbira, tuzayiramya, tuzayiha agaciro mu byo dukora byose. Mpepeye Bwana. Igitambo cyarabonetse, igitambo cyarabonetse, Golgota ku musaraba. Igitambo cyarabonetse, igitambo cyarabonetse, igitambo cyarabonetse, Golgota ku musaraba. Igitambo cyarabonetse, Yesu tuguhe icyubahiro. Turakubashye.
kameze gasubiremo uvuge ko ba data na mama batari kuducungura na ba anko na tante muye Yesu amashi mumbere Yesu amashi niyo twaba babiri tuzamuramya mukore mu ntoki mubwe ngo tuzamuramya mubwe ngo tuzamuramya byakomeye tumuramya ari byiza tumuramye twabuze uko dukinga ariko tumuramye vuga ngo nta Imana tuzakorera umugabo yuzuye umwuka aravuga tumva rero yari Yosuwa ati mwebwe mw'Abisiraheli mwe niba mutazi uko yatuvanye mu Egiputa mukaba mutari kwemera ukuntu yatwambukije inyanja itukura mukaba mutari kwemera ukuntu yatwambukije jewe n'inzu yanjye tunaenda pembeni tuzamukorera niwe wenyine tuzaramya nta wundi bwira Imana uti niwe tuzaramya nta wundi bubwire ngo ni wowe tuzaramya nta wundi kazamure papa Umwana w'Imana arakibumbura igitambo kiraboneka mu ijuru inama yarateranye habura n'umwe waba muri gitabo mana we Yesu umwana w'Imana arakibumbura igitambo kiraboneka igitambo amashuri twize nacyo yamaze imiryango yacu nacyo yamaze amaraso yawe yaducungura igitambo kiraboneka amaraso y'inuma zirungura yari kubasha kuducungura ndetse n'ayo mapfizi y'ibimasa yari kubasha kuducungura amafaranga ntacyo yamaze ndetse n'ubutunzi ntacyo bwakoze amaraso yawe watuviriye igitambo kiraboneka igitambo
Kiyovu wowe wiriya hirya ni wari kuburimo mupepe Bwana ya haleluya amina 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 turi mu gihe cyo kwibuka kuvuka kwe ongera umuhe icyubahiro Matayo yarabyanditse ariko baravugira muri twe buri munsi yaratubwiye ngo nimuhumure nimuca mu muriro nzaba ndi kumwe namwe nimuca mu mazi ntagaza batembana nimunyura mu bigeragezo nzaba ndi kumwe namwe sinzabareka mumumbere icyubahiro bari bambwiye ngo mbaramutse ngiye kubaramutse Matayo 2 murongo wa mbere yaranditse Matayo jya ku gice cya 2 murongo wa mbere aravuga ngo Yesu amaze kuvukira i Betelehemu mu gihugu cy'Iyudaya ku ngoma y'umwami Herode ngo haza abanyabwenge baturutse iburasirazuba bagiye Yerusalemu barabaza bati umwami w'abayuda bavutse ari hehe ko twabonye inyenyeri ye turi iburasirazuba none tukaba tuje kumuramya mumperese icyubahiro vuga ngo inyenyeri yarabonetse inyenyeri yarabonetse haleluya abo twavuganye abo dufitanye isezerano nimuhumure ntituzagwa mu nzira nimuhumure ntituzagwa mu ntabwo ubupfubyi buzatuma ugwa mu nzira uramenye Yesu ubupfakazi ntibuzatuma ugwa mu nzira warabonye inyenyeri ye ntabwo uburwayi buzatuma yaravuze ngo umuntu nanyizera ngo nubwo yaba yarapfuye bakamushyiraho isima na beto n'ibiki byose ngo ku munsi wa nyuma nzamuzura mu bapfuye bwira mugenzi wawe ngo Yesu ntagemeranya n'ibyapfuye ntagemeranya n'ibyapfuye Bwana sifiwe ngo yinyabye kwa Yayiro asanga umwana we yapfuye aravuga ngo ntiyapfuye arasinziriye munyeganyeze umubwire ngo ntabwo byapfuye birasinziriye ndabigira nte Imana ishimwe Yesu ntagemeranya n'ibyapfuye iyo ahageze birazuka baravuga ngo inyenyeri yiri hehe ngo ko tuje kumuramya mu mupepe Bwana aba bari abami vuga ngo yatugize abami vuga ngo yatugize abatambyi vuga ngo yatugize abami n'abatambyi mumuhe icyubahiro Yesu uwe ni Yesu twamamaza ni Yesu utarobanura ku butoni ni Yesu utareba imiryango ikize ni Yesu utavangura amoko ni Yesu utareba aho umuntu avuka mumumbere icyubahiro haleluya amina abo bajugunye nibo yagiye akurayo akababwira ngo nkurikira Bwana sifiwe abaheranywe n'ibisumizi byabasumiye abo nibo yagiye akurayo akavuga ngo Maria Madalina we ngo nkurikira abwira Petero ati va mu by'amafi nkurikira nzakugira umuro by'abantu navuga byinshi mu mumpera icyubahiro haleluya Bwana sifiwe ntacyo tuzaba mubwire ngo ntacyo tuzaba niba hari umuntu wari ufite intege nke muri uyu mugoroba umukozi w'Imana tubwiye ijambo rikomeye ariko ndavuga ngo kanguka mu cyongereza bavuga ngo wake up kanguka wambara ubwiza bwawe haleluya bari bamwe ngo mbasuhuze ndabasuje mu izina rya Yesu kanguka niseguye
amaboko yawe Yesu singitinya nisunze umukiza ukomeye. Reka tukabyina umuntu tumwe n'igice ntanjye mikoro y'abandi. Dukoze Satani isoni, tumukoze isoni muri uyu mugoroba. Silowamu twateranye Satani we, isoni zigukore. Silowamu turi hano, waraduhamagaye natwe turitabye. Wamfashije fasha haleluya. Ibyo abagore ntitugitinya turakwisagurira abagabo no haleluya. Tugufite Yesu we, aho uri murageze gushaka Silowamu turi imbere yawe. Isaguye we, iteraniro nimuririmbe mubwire Satani ko isaguye Yesu. Amaboko yawe Yesu we, Silowamu waraduhagurukije, turaje turakwamamaje. Haleluya. Ndiyo ntukabure icyubahiro twateranye papa. Iseguye we, maboko y'umwami wacu. Imfubyi turagufite, abapfakazi turagufite, abagabo turagufite ntituzakena, ababyeyi turagufite. Ingo zacu ntacyo zizaba, imiryango yacu ntacyo izaba, turagufite. Igikomeye cyane ijoro ntacyo kizadutwara, inzara n'inyota ntacyo bizadutwara, turi kumwe. Silowamu turashikamye. Iraduhetse, izaduhana, iraduhetse umugongo wayo. Yego we, iraduhetse, izaduhana, iraduhetse umugongo wayo. Iraduhetse ku mugongo wayo. Nukuri rwose iraduhetse umugongo wayo. Data turagushimiye, tuguhaye icyubahiro, ntukabure icyubahiro twateranye. Tugushimiye umurimo mwiza wadukoreye, tugushimiye ko waduhaye Yesu ngo atubere igitambo cyuzuye gishimwa nawe ubwawe. Turagushimiye Silowamu muri uyu mugoroba. Umushumba mukuru waragushimiye, abamwungirije baragushimiye, iteraniro ryose turagushimiye. Aya mashyi ni muntu n'ibyawe databuja. Haleluya. Mukomera amashyi mama Kati. Gejejeho amagambo meza cyane. Rero nanjye ntabwo ngiye gutinda kubera amasaha yageze, kandi nshaka ko mutaha kuko ejo tuzongera duterane. Haleluya. Ejo dufite igitaramo cya Noheli. Ndasaba buri muntu wese azararike mugenzi we, tuzatangira ejo saa 1:30 za nijoro. Ni bande bazaboneka bazabana natwe. Mukomere Imana amashyi.
mudutumire kandi korale Beneza izabidufashamo. Ni ukuri buri wese atumiye mugenzi we, saa moya n'igice bizaba bitangiye. Mujyane n'Imana, muhaguruke dusenge. Uwiteka Mana yacu, uri Imana nziza, turagushimye turaguhimbaje. Wabanye natwe mu materaniro, uhabwa icyubahiro, nta gikuba cyacitse. Wabanye na buri muntu wese, mwami buri wese yakubonye, uhabwa icyubahiro. Niko nsengeye buri muntu uri aha hantu ngo atahe ajyane nawe, ubwo ari bugere mu rugo amahoro. Turagushima, mweretse umunsi w'ejo mwami mu gitaramo, uzamanuka ubane natwe. Ni ukuri turaguhamagaye, duhamagaye abantu b'umugisha, turakwinginze mwami ngo umunsi w'ejo uzatubere umugisha. Gitare gikomeye rero, jyana na buri umwe wese, buri wese atahana amashimwe mwami. Ibyo mbisabye nizeye mu izina rya Yesu, amen. Jyana amahoro y'Imana.